Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, Imana ibahe umugisha abakozi b'Imana, inshuti z'umusaraba, aho muherereye mu bihugu bitandukanye, Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cyiswe ibyakozwe n'intumwa, igice cya 12, nari mvuze ibyakozwe n'intumwa, igice cya 12, turasoma duhereye ku murongo wa gatandatu, reka dusome. Haranditswe ngo, Herode araye ari bumusohore, iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri, aboheshejwe iminyururu ibiri, abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'umwami Imana ahagarara aho umucyo waka mu nzu. Marayika akuma Petero mu mbavu aramukangura ati, byuka n'ingoga, iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati, kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo, arongera amubwira ati, wifubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari by'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rurabikingurira ubwarwo, barasohoka. Banyura inzira imwe, uwo mwanya marayika musigaho. Petero agaruye umutima aribwira ati, noneho menye by'ukuri yuko marayika w'umwami Imana menya yuko umwami Imana yatumye marayika wayo akankura mu maboko ya Herode, akankiza iby'ubwoko bw'Abayuda batekeresaga byose. Imana itugire neza. Kansubira mu murongo wa 11, uyu murongo wa 11 uravuze ngo, Petero agaruye umutima aribwira ati, noneho menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo akankura mu maboko ya Herode, akankiza iby'ubwoko bw'Abayuda bwatekerezaga byose. Amena. Haleluya. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nezere Imana mu mutima wanjye. Ndagira ngo tuvugane ijambo rivuga ngo, gusohokana n'Imana. Imana igusohokane. Imana igusohore. Imana ishimwe. Haleluya. Shimye Imana muri kano kanya, wowe aho uherereye, gusohokana n'Imana. Ushobora kuba warasohotse cyangwa se warigeze usohoka ugasohokana n'abantu, ariko iyi saha ndagira ngo wumve ijambo rivuze ngo, gusohokana n'Imana. Imana igusohokane mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe. Aha ngaha twumvishemo Herode, twumvamo Petero, twumvamo Abayuda. Imana itugirire neza. Uyu nguyu Herode yari umwami w'Abayuda mu gihe cye ayobora iki gihugu, kandi ngo aza gufatira abitorero kubagerageza, abashyira mu nzu y'imbohe, bamwe aranabica. Ariko ndashima Imana, nubwo urupfu rubaho, ibyago bikabaho, ariko abera tuzataha. Imana ihabwe icyubahiro. Shimye Imana rero muri kano kanya. Ndagira ngo iri jambo rigire icyo rikumarira ku mutima wawe, ubugingo bwawe bwunguke. Imana ishimwe. Hanyuma ngo aza gufata Yakobo amwicisha inkota, amaze kumwica ngo abonye ko anejeje Abayuda, ngo ariyongeza afata na Petero. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana muri kano kanya. Hari byinshi byagiriye abandi nabi, nawe ibyahize abandi nawe biraguhiga. Bivuga ngo intambara duhura nazo abagenzi, si wowe wenyine uri mu ntambara, ahubwo abera bo mu isi bose dufatanije ibibazo. Intambara rero ntabwo zibura, ariko Bibiliya iravuga ngo nta kizabuza ibisitaza kuza, ariko ubizana azabona ishyano. Imana itugirire neza. Nsunguza uburyo umwete, naje kuririmba ndavuga ngo abo bera baziranenge nibo bazabona Imana. Bivuga ngo abera mu isi, Bibiliya iravuga ngo hamwe n'ibibagerageza nzabacira kanzu, ariko ndi ku ijambo riva gusohokana n'Imana. Imana yageze ibwira Aburahamu, gitabo cy'Itangiriro igice cya 12 umurongo wa mbere, Imana ibwira Aburahamu, iramubwira ngo va mu gihugu cy'iwanyu ujye mu gihugu nzakwereka, nzaguhindura ubwoko bukomeye. Imana yibwira Aburahamu, iramubwira ngo va mu gihugu cy'iwanyu ujye mu gihugu nzakwereka, njye Uwiteka nzaguhindura ubwoko bukomeye. Imana iramubwira ngo siga inzu ya so, usige n'umuryango, usige na bene wanyu. Bivuga ngo Imana iramubwira ngo gira ibyo usiga kugira ngo tugendane. Kugira ngo Imana igusohokane, nuko muba mufitanye ubushuti, kandi ntiwaba inshuti y'Imana uri inshuti ya Satani. Bisaba ko ugira ibyo urekura kugira ngo Imana ube inshuti yawe. Kuba inshuti y'Imana ni uko usezera ku byaha. Ntabwo Imana ushobora kuba inshuti y'Imana ukigendera mu byaha. Ndagira ngo unyumve, ubushuti bwawe n'Imana, ubushuti ufitanye n'Imana, nibwo bushobora gutuma Imana igusohokana.
ndagira ngo rero nyumve gusohokana n'Imana. Imana igusohora ahantu umaze iki? Imana igusohore mu buzima umaze migi. Imana igusohore ahantu habi umaze iki? Imana igusohore aha, Imana igukure muri gereza umaze migi. Aha ngaha ndagira ngo munyumve, Petero ari muri gereza, hari abari bamaze igihe bapfuye, ndetse n'uyu gereza, reka mvuge kuri gereza, gereza ziri ubwoko bwinshi. Reka mvuge gereza mu buzima busanzwe, gereza ni ahantu ushobora kuba uri ugakenera ibintu ntubibone kubera ko aho uri ari muri gereza. Ndagira ngo unyumve, umuntu uri muri gereza ntabwo ashobora gutanga minerivari y'umwana yatsinze. Umuntu uri muri gereza ntabwo ashobora, umuntu uri muri gereza hari ibintu byinshi, hari uburenganzira, hari ibintu byinshi cyane yamburwa kubera ko bari muri gereza. Gereza, umuntu uri muri gereza hari uburenganzira bumwe atemererwa, ntabwo ataha ubukwe, ntiyatumirwa mu miryango agira ikintu amara kubera ko ari muri gereza. Kuba muri gereza rero, umuntu uri muri gereza ashobora gukenera ibintu ntabibone kubera ko hari ari muri gereza. Muri gereza ni ahantu ugira ibyo ubura, ni ahantu ugira ibyo uvutswa, hari ibintu ubuzwa, hari uburenganzira buhagarara kubera ko uburi muri gereza. Ariko ndagira ngo unyumve, iyo ni gereza mu buzima busanzwe, hari na gereza y'ibyaha. Iyo gereza urafungwa bagashyiraho n'abarinzi bakurinda, hanyuma nyine ukaba ufunzwe, bakakurinda bakubuza gusohoka. Hakabaho na gereza y'ibyaha. Gereza y'ibyaha ntabwo wakwambikanya amapingu asanzwe, ni gereza ushyirwamo na Satani. Gerezwa y'ibyaha, iminyururu cyangwa se amapingu wambara ni amapingu y'ibyaha. Umuntu akubonye uri mu nzira ntiyamenya ko uyambaye, ariko ko biri ivuga ngo igiti cyose kigaragazwa n'imbuto zacyo. Hari uwo ubona ukabona arimo agenda akora zigizage mu muhanda, akora hirya no hino, ari kuririmba indirimbo utamenye izo ari zo, rimwe na rimwe ashobora no kubyina amakuru agira ngo ni umuziki. Ubwo tugeze mu bundi buhamya, igihe nikigera tuzabaha ubuhamya. Ariko ndagira ngo unyumve, hari ahantu, hari n'umuntu ugeze avuga ngo urugo rubi rurutwa na gereza. Niba hari wenda yarabaye muri gereza, yareba iberiwe mu rugo, agereranya urugo rwe nka gereza, abona intambara ihari n'imivurungano, nuko yumva hari aheza ari muri gereza. Ariko ndagira ngo unyumve, haba mu rugo rubi, haba akazi kabi, haba mu mibereho mibi, ahantu hose waba uri ukabona nta burenganzira ufite, aho hantu usa n'uri muri gereza. Ushobora kuba ari mu kazi ukora ariko kakakubangamira cyane, ugasanga ako kazi nako kameze nk'aho waba uri muri gereza. Imana iguhindurira akazi, iguha akazi katakuboshye, kataguhindura nk'aho uri imbohe. Imana ikugirire neza. Iyo gereza, Imana igukure muri gereza. Kuko niba icyo naringamiriye cyane kuvuga ijambo, ikigambiriwe cyane nuko wava muri gereza ukaba imbohoke, ukareka kuba imbohe. Ushobora kuboshywe n'ibyaha, uboshywe n'ubusinzi, uboshywe n'ubujura, hari ibikuboshye, uboshywe n'ubusambanyi. Ariko Umwami Imana iri jambo rije rikubwira ngo usohoke muri iyo gereza, Uwiteka Imana gusohokane. Ntabwo wakwikuramo ngo ubishobore, ariko Umwami Imana afite imbaraga zakura umuntu mu byaha. Ndabizi neza ko abashatse gukizwa ntabwo aribo babibonye. Ariko ntitugahererwe ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa, dushimye Imana rero yaduhaye Yesu. Ndagira ngo isaha unyumve, Umwami Imana akugirire neza. Kuba uri imbohe, nyamara ushobora kuba utari mu byumva kuri imbohe, ariko dukurikije ibyo uhura nabyo n'uko ugenda, bigaragara ko ushobora kuba uri imbohe. Ndagira ngo mvuge ibintu bitatu hanyuma ugenzure urebe. Niba uyu munsi hari ibyo ugerageza gukora bikanga, urumva aho hantu uri muri gereza, Imana igukura aho hantu. Niba uyu munsi ushobora kuba ubaye ahantu ukaba mu burwayi, kwivuza bidashoboka, ndetse rimwe na rimwe nta n'abakugeraho, nta n'abagusura,
ubwo buzima ubayemo imibereho yawe ushobora gusanga n'urugo rwawe ubwarwo n'ubusore bwawe urugo rwawe umuryango wawe ugasanga mbese hameze nko muri gereza Uwiteka Imana gukure muri ubwo buzima umeze nka gereza Imana ikubohore wakire kubohoka kubohorwa n'ijuru birashoboka ko washatse kwibohora kuvuga ngo reka nshakishe uburyo na kwibohora wumva wakwikura muri ibyo bintu urimo wumva wakwiyambura ibyo bintu bikuboshye wumva wabyiyambura ariko byaranze Imana ubwayo niyo ifite imbaraga za gukura muri iyo gereza Imana ikubohora izo ngoyi mu izina rya Yesu Kristo ubohoke mu izina rya Yesu Imana ishimwe reka ncunguze uburyo umwete Petero ari muri gereza Herode avuga ko aramwica mu gitondo ariko ngo butaracya inama yakoreshejwe na Herode yari inama ivuga ko Petero aricwe ejo hanyuma mwijuru naho haterana inama ntabwo nzi niba unyumvise Petero ari muri gereza Herode akoresha inama avuga ko ari bwice Petero ejo mwijuru naho bakora inama yo kurengera Petero Imana ishimwe ndashima Imana ko hari inama zakorwa zikurwanya ariko mwijuru hagakorwa indi nama yo kukurengera bivuga ngo hari inama uyu n'isaha haba hari inama igakorwa inama yo kuguhema yo kukugirira nabi ariko mwijuru hagatera indi nama yo kukurengera Imana ishimwe inama Herode ayisoje yohereza abasirikare kujya gushaka Petero mu ijuru naho inama ishoje bohereza umwe marayika bohereza umwe ufite ubushobozi nari mvuze ngo Imana yohereza umwe ku kibazo cyawe Imana ikoherereza umwe ufite ubushobozi Imana yohereza umwe ubishoboye ijuru ryohereza marayika umwe gusa ufite ubushobozi mu bibazo byawe mu ntambara zawe mu bikugerageza Imana yohereza umwe ufite ubushobozi amina bekeraho